kuri uwo muntu utekereza biri hasi niyo mpamvu no gushukika bizamworohera kubera ko bamubwiye ikintu twatahita nakigenderaho. Ntabwo byari bikwiriye ko umuntu yumva ikintu ngo nuko bakivuze uko nguko ngo ahite nawe akigenderaho. Nuko ngo izina Sipiro ni nkuko nitwa Jacques. Nkuko nitwa Jacques nayo bayise Sipiro, wenda akariho bongeraho moto. Ntabwo rero ikibazo ntabwo nanjye iyo nitwaye ntabwo nsanga ari ikibazo ari Sipiro, ahubwo ikibazo ni twebwe abashoferi twitwara. Yego rero sinzi uburyo abantu babitekereza bitandukanye nuko njyewe mbyumva cyane kabisa, kuko urumva abantu benshi ubusanga mu nzira bagenda biciraguraho ku mbuga nkoranyambaga n'abakora n'ama AI. Okay, turabakiriye mwese rero mukurikiye channel yacu ya Jokesi. Iyi ni channel icisha ibiganiro bigiye bitandukanye. Uyu munsi tumaze igihe abantu bagenda bavuga mu nzira, usanga bagenda biciraguraho ngo nago yatega Sipiro. Twifashishije cyangwa se umwe mu bantu batwara iyi moto ya Sipiro atubwira ukuri kose, atubwira ubundi bimeze biti, ubundi byifashe gute kuki iyo moto bakomeza kugera nyine bavuga ngo bimeze gutya, ngo nago ngo agisida ngo iteza ngo ibibazo ngo n'ibyago. Okay, imbere yacu murabona umuntu mukuru, reka atangire atwibwira. Tuguhaye ikaze icano ya Jokesi. Murakoze umukira ni byiza cyane, nanjye ndabashimiye. Nibyo koko ndi umuntu mukuru, kwivuga ndabishoboye. Amazina yanjye ni Gatwaza Jean. Ni umumotari, ariko ku bantu bampamagara bakunda kumpamagara kenshi Jacques. Akazi kanjye ni ubumotari. Ntabwo mbirambyemo igihe kirekire, ariko uko bisa kose mu gihe mbimazemo ndumva mfite uburambe bujyanye n'igihe nanjye nshobora kuba mbimazemo. Inkuru zagiye zivuga kenshi cyane, ntekereza ko wenda ariyo mpamvu mwantumiyeho hano kugira ngo wenda mbasobanure ku bintu bijyanye na moto yitwa Sipiro. Iyi ni moto ni yanjye ku giti cyanjye, narayiguriye. Ndabyibuka rero ubwo najyaga kuyifata ntabwo n'ubundi nayifashe nyobeye ko bari kuyisebya. Nayifashe bayisebye, ariko nanjye ndavuga ngo reka koko mfate ino moto numve ko ibyo bavuga byaba ari byo. Ubu aka kanya uko byagenda kose ntabwo naje gusanga ikibazo ari Sipiro. Ikibazo ntabwo ari Sipiro. Ikibazo ntabwo ari Sipiro. Abantu nyine babivuga bigiye bitandukanye, kubera ko mu mitekerereze y'abantu ntabwo dukwiye gutekereza kimwe. Yego ni nabyo, hari uwutekereza biri hejuru n'uwutekereza biri hasi. Kuri uwo muntu utekereza biri hasi niyo mpamvu no gushukika bizamworohera kubera ko bamubwiye ikintu twatahita nakigenderaho. Ntabwo byari bikwiriye ko umuntu yumva ikintu ngo nuko bakivuze uko nguko ngo ahite nawe akigenderaho. Nuko ngo izina Sipiro ni nkuko nitwa Jacques. Nkuko nitwa Jacques nayo bayise Sipiro, wenda akariho bongeraho moto. Ntabwo rero ikibazo ntabwo nanjye iyo nitwaye ntabwo nsanga ari ikibazo ari Sipiro, ahubwo ikibazo ni twebwe abashoferi twitwara. Rero sinzi uburyo abantu babitekereza bitandukanye nuko njyewe mbyumva cyane kabisa, kuko urumva abantu benshi ubusanga mu nzira bagenda biciraguraho ku mbuga nkoranyambaga n'abakora n'ama AI. Ukabona umuntu yakoze AI artificial nyine yafashe iyi moto iri gukoresha abantu agisida. Ubwo abantu bose ibyo ari byo byose bari kumva nyine ukuri. Ngiye ku giti cyanjye ngiye gusa iyo mbonye mbona nanjye izi moto ari nziza nta kibazo cyazo, ariko ugasanga abantu nyine none ubwo nyine urumva abantu benshi nyine bamaze kwiyumvisha yuko ngo ugitega Sipiro waba ari agisida, n'abavuga ngo ikitega ngo wawiguriye isanduku y'urupfu. Rwose abantu batekereza uko nguko ntabwo ngiye twagendana mu murongo umwe. Ntabwo twagendana mu murongo umwe kubera ko wenda ngiye nk'iyi moto ni iyanjye,
iyo numvishije nkeka firiho gake cyane gatoya Yego. mpita nerekera mu igaraje kubera ko mba nzi neza yuko igihe cyose ikinyabiziga cyanjye nta control gifite, mba nzi neza ko hari akantu ndi gukekaho cyangwa byakunda yangiraho n'ingaruka. Niyo mpamvu abantu uburyo nyine tuba turi kubitekereza twumvisha yuko igihe cyose uzarya ukima ikinyabiziga cyawe iteka byose kizakugiraho n'ingaruka. Abantu bijya hariya naye nagiye ndeba ku mashusho media ku bitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye, ariko ntago uko ibitangazamakuru byose bivuga inkuru ntago ariko ziba ari ukuri zose. Hari ibitangazamakuru biza ari ukugira ngo wenda bibonera amaviyuze cyangwa se n'ibindi, ariko banavuga n'inkuru, ahubwo abantu bajye babanza bashishoze. Bashishoze bamenye ngo se iyi nkuru isohotse ni inkuru ya nyayo. Ntabwo rero kuba wavuga ngo ubonye Spiro ugiye kuyisebya, oya, nawe ubwawe shishoza. Ese Spiro ni gute uzaba wayihaye feri zifatika ukawacekinze neza bande feri zayo ugashyiramo amavuta aho bikwiriye ko amavuta ajyamo, ubundi ikarenga ikakwica? None se wayirije mu rugo yakifata ikisunika ikagenda ikakwica? Oya, wapi. Ahubwo ni ukuvuga ngo Spiro yitwa Spiro, noneho ikitwa moto, noneho ikagira agaciro ari uko nanjye nyicayeho. Niyo mpamvu uzagenda ningira ikosa nikora izanyica, ntabwo bizabura. Ubwo abantu bose nibareke imitekerereze iri hasi cyane, iraciriritse. Imitekerezo yo kuvuga ngo Spiro ngo ni mbi, ngo Spiro ni ibibazo, ngo Spiro ngo ni pirate, birumvikana yuko nyine iyo myitwarire abanyarwanda bayireke. Spiro ni moto nziza, ni Spiro ni moto, Spiro ni moto y'icyitegererezo, ni moto nyine igezweho. Navuga yuko ari moto ari zigezweho, tunagenda tunasigasira nyine no kubungabunga ibidukikije, kuko nta kintu nyine yangiza. Urumva abantu wajya guca ugasanga ngo njye sinatega Spiro, ngo sinayitega, ngo wapi rwose, ariko uradusobanurira utubwiye ukuri kose. Ubundi izo moto zikorerwa nyine hehe? Kuko hari n'abajya bavuga ngo zikorerwa mu Rwanda, ngo zikorerwa mu Rwanda ngo ku Muhima, abandi ngo zikorerwa ngo mu Gatenga. Iyi moto ni moto bazana piyese zigateranyirizwa hari i Masoro. Bazizana ari piyese buri bakaziteranyiriza i Masoro. Buriya ikindi kintu wenda nabwira abanyarwanda kenshi bakunze kudukurikirana cyane, cyangwa se wenda nabwira nk'inzego za leta zajya zidufasha, ni ukuvuga ngo iyi ni moto yoroha mu kuyitwara. Ni moto umukozi wo mu rugo ashobora kuva mu kazi ko mu rugo akaba yayicara iminota 30 moto uyimenye. Iminota 30? Ntabwo ari moto ushobora kuvuga ngo ndafata igihe kirekire cyo kugira ngo nyige, nk'uko wenda twiga saveniseke tukagenda tugakora n'ibizamini iki byose bikarangira. Ariko iyi ni moto yoroshye mu kuyitwara pe, abantu babyumve, ni moto yoroshye mu kuyitwara kubera ko aho waba uri hose ni iminota 30 byagutwara kugira ngo ubumenyi ukaba wanakwemererwa kuba wajya mu muhanda. Niyo mpamvu umwana araza akayifataho ataranamenyera iby'imihanda, yanaryoherwa n'ukuntu ari moto ifite imbaraga mu kwihuta, akaza akayikurura agafata imivuduko ikabije cyane, bikaba ari bwo hahandi agenda akabahuye n'imodoka ikamufatira feri, kuko kuzifatira byamunaniye. Sibyo, igihe cyose uzaba nta control ufite ku kinyabiziga cyawe, nyine uzafatirwa feri n'ibindi binyabiziga biri mu muhanda, usanga uteje ikibazo. Ahubwo inzego zose bidufashemo kugira ngo zijye zigenzura bano bantu, kuko tuzi neza ko harimo n'abantu bakora badafite ibyangombwa, batwara na zino moto badafite ibyangombwa cyane rwose, kuko na menshi ni nabo baduteza ibibazo, nibo batuma iyi moto bayisebya. Sibyo, wa muntu azaza adafite n'ibyangombwa, azajye mu muhanda aryoherwa n'ukuntu igenda, ubundi narangiza agenda asekurane n'indi asange biduteje ikibazo. Aba ariho bavuga ngo Spiro biteje ibibazo, cyangwa se nk'ubu abantu bari kuvuga ngo ubu bashyizeho ngo ibitaro ngo bya Spiro, bajya babivuga barabeshya rwose. Ngewe nkunda kwikururira amakuru ko bishoboka. Ibitaro byose bavuze yuko hari ahantu ngo banditseho ngo ibyumba bya Spiro, ntabihari. Hari rwose barabibeshyamo. Ngiye narabyikoreye igenzura ntembererayo njya kureba se koko hari ibitaro bya Spiro, ariko barabeshya. Abantu bashishoze bamenye inkuru z'ukuri n'izitari z'ukuri. Ubwo bishatse kuvuga nyine abantu bari kugenda bakomeje kugenda bakwirakwiza ibihuha bya Spiro, ibyo bintu mubireke rwose, mubireke. Iyi ni moto igezweho kandi buriya tugomba kugendana n'ibigezweho. Nababwiraga abanyarwanda dukwiriye kugira iyo mitekerereze, kubera ko tuzi neza ko agisida nta gisida, kandi nta hantu hatabera agisida mu nshinga.
ubwo birumvikana uyu munsi tuganiriye nawe kandi uduhaye amakuru yose. Nawe mwese mukurikira icano nyine mwumvishe yuko Spiro nta kibazo cyayo, kandi nanjye ubwanjye ni moto nega umunsi ku munsi nta kibazo kabisa, ko ni na moto burazi ndagezweho nziza cyane, kandi zagufasha nyine ku rugendo kabisa, aho waba ugiye hose. Rero abo bantu bakoresha ama AI bakagenda bazisebya, nimukomeze kubumva, mubareke b'umunyarwanda ikibanga ariko atagendeye ku yindi myuga. Ubu nawe ubwo yongera nk'itundi tumiliyoni nk'icumi nkagenda nkashyira mu muhanda, nta kibazo, nta kibazo rwose. Akazi kanjye karantunze. Iyi moto ifite feri mu buryo bushoboka, buretse inzi wenda mu kanya ndakata urebe ifite feri. Abantu rero ni ukuyisebya pe, abantu ubwo ni ukuyisebya, ubwo birumvikana. Ubwo rero icyo nababwira cyo ikiganiro nakagaruka, mukomeze mugubwe neza, mutege Spiro, mureke kugira ubwoba, mureke kuzisebya, kuko buriya umuntu uba warazanye bizinesi biba byiza iyo akoze iyo bizinesi bikagenda neza nawe akarya, pano ukomeza kugenda mubutesha agaciro. Akenshi mwamwe muba munavuga ibyo noneho ubusanga mutajya munatega na moto, ugasanga umuntu arirwa avuga satega moto yitegera bisi cyane agenda n'amaguru na erigitse. Utari ni gute usebye ikintu utari wanakigendaho. Utega Spiro n'ubundi wateze 7 seke Spiro igaturuka inyuma yakagusekwa n'ubundi. Ni ibintu bishoboka cyane, ni ibintu bishoboka rwose kabisa. Imodoka wateze ikazi gasekura Spiro n'umuntu rwose bizitwa iki n'ubundi. Ibintu byose burya nabonye igihe cyose kigira igihe cyacyo, ikintu cyose kigira igihe cyacyo kabisa. Uragenda ntago ari ukurebera ngo ni iki kikujyanye cyangwa se ni iki kikujyanye. Gusa nyine mu bwirinzi bwacu natwe dushishoza, ahubwo twirinde icyaduteza impanuka, icyaduteza amategeko y'umuhanda, tugende mu muhanda neza nk'uko byagenwe, ubundi urebe ko hari impanuka zizaba. Bana kabisa nta kibazo, wakoze cyane. Ikiganiro nakagaruka, ciao.